cyatumye dushwana nyirizina urugo rugasenyuka ni ikintu cy'ubusambanyi cyo kunshima ariko nyine bitewe no n'imibereho mibi yabona bamuha ibyo ntafite nyine bakaryamana aragenda uwo ahetse nyuma yaho aza gupfa amaze gupfa nkiyambwira ngo njye kumushyingura ntabyo nigeze menyana nabo ntabwo nzahashyinguye n'imiryango ntigeze ibimenya ari niyo ntiyabimenye uwo yagiye ngo mu mudugudu bamuhereza ku kagari bamuhereza ku murenge bamuha icyemezo kigaragaza ko nta mugabo agira umwana mushyingura nk'utagira se mbimenye hashize igihe mbibwiwe n'abandi nyine ndihangana ndabyakira kubera iyo rero kubera n'ubundi ukuntu namukundaga ndamubwiye nti rero n'ubundi uwo wajyanye arapfuye ariko njye wanjye aracyariho vuba dusubirane tujye kurera usigaye mwami Imana yacu turagushimye turaguhimbaje ko kuri umwami mwiza w'amahoro uri Imana nziza uri Imana ivuga bikaba uri Imana itegeka bigakomera uri Imana yabanye n'Abisiraheli ubakura mu Egiputa aho banihiraga iminiho bagataka ukumva gutaka kwabo kumva no kwinginga kwabo uri Imana ishobora byose niyo mpamvu rero tuvuga imirimo wakoze tukavuga ibitangaza wakoze ukora ikindi gitangaza gikomeye utanga umwana wawe w'ikinege ajya ku musaraba arabambwa twebwe turabamburwa azira ibyaha byacu nta cyaha yigeze akora arangije ajya ku musaraba aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura ayo maraso rero niyo yatugize umwe niyo atumye duterana aka kanya kuko ku bwacu ntabwo twari kuzamenyana izina ryawe nirishimwe kandi rihimbazwe aka kanya rero n'Imana yacu ko tungana gutya tugiye gutangira ikiganiro iki kiganiro turagisengeye yaba ari ubuhamya buri aha ngaha yaba ari ijambo byose bibutambuke hano ku Mahumbezi TV byose turabisengeye naba ari twe ahubwo izina ryawe aba ari ryo rihabwa icyubahiro kuko turabizi neza ko ijambo ryawe rirema ijambo ryawe rigakiza ijambo ryawe rigatanga ubuzima ijambo ryawe rikabeshaho ijambo ryawe rigakura muri karande ijambo ryawe rigatanga imibereho aka kanya rero turaguhamagaye ngo n'umwana natwe utangire natwe kandi usozanye natwe reka imbaraga zawe arizo zigaragara byose tubisabye Imana Data wa twese Umwana n'Umwuka Wera amen. Ngiye gutangira ubwira abanyarwanda dukurikiye udusangiza ubuhamya bwawe ugiye waduteguriye ariko reka duhere kubanza kumenya ubundi Jean Pierre ni muntu ki mbere na mbere tubanza tumenye Jean Pierre ni muntu ki hagati ariko urabanza tubwire asa ahantu dutuye ni hehe ahantu tubasanze nahaganaye. Murakoze amazina yanjye nitwa Imana Jean Pierre mu busanzwe ndi umugabo muzi mvuga ko nashatse urugo rwa mbere rurananira ngira ngo wampamagaye tuvugana umbwira ko wambonye ku nkuru ya kabiri n'ubundi ndi gutangaza ku rushako rwa kabiri ariko mbere y'ibyo byose ndabanza gusuhuza abantu bakurikiranye Mahumbezi TV suhuje abankunda ndetse n'abanyenga kuko nabo baba bahari bose ariko mbasaba imigisha nta muntu nsabira ibibi n'ababonye ibibazo nahugiye mpura nabyo aho kugira ngo bankomeze bamugatera kumpinta uko babyumva bagiye bamwifuriza kujya kuri RIB no kujya kuri polisi ibyo byagezweho kuri polisi bajyayo gutanga ibirego ariko Imana irenganura abarenganira haba yanije Imana nshima Imana ko Imana yahabotse ariko bose ndabasuhuje bari mu gihugu cy'u Rwanda Amerika Tanzania Australia mu Bubiligi mu France ndetse n'ahandi abo bose ndabashuhuje Imana ibampere umugisha warumbaje ngo Imana ni Jean Pierre ni muntu ki nari maze kuvuga ko ndi umugabo uyu ureba kuri kamera ni mukuru wanjye n'umuvandimwe dufata ku ruhanga rw'ibyo nawe mutwereke tubashe kumubona nawe ko Jean Pierre twamusiye ari wenyine afite umuryango abantu babanje babimenye n'ubwo yahuye n'ibibazo ariko ntabwo afite abavandimwe afite abandi bantu baba muri hafi kandi n'inshuti bose barahari. Yego barahari abantu ntabwo bari babizi nagiye kuvuga ko hari mukuru wanjye wambwirije ubutumwa bwiza amaze gukizwa arasenga aravuga ngo Imana mu muryango ihamagara undi
Imana rero umuhamagaro nanjye rampamagara, umuhamagaro uramfata. Abatari babizi wenda bari banamuzi nagiye muvuga ariko simugaragaze. Nshimye Imana ko uyu munsi duhuriye kuri kamera kuri televiziyo Amahumbezi TV. Uyu munsi rwose Imana yaduhaye umugisha, turi kumwe nawe ubwe turaza kumuha akanya nawe aze kwibwira abadukurikiye muri aka kanya. Yego, reka dukomeze na Jean Pierre tubwira imibereho yawe, nubwo twagiye guhera mu gihe cy'urushako ariko uratunyuramo muri gakeya mbere y'urushako, kuko nk'uko umwana wese avuka akabaho agakura hari inzira bigenda bicamo, icyo twita ngo ni etape bigenda bicamo. Wavukiye ahagana he? Navukiye mu majyaruguru, akarere ka Burera, umurenge wa Nemba, akagari ka Rushara, umudugudu wa Cyafi. Uyu munsi tugusanze muri Kigali. Uyu munsi musanze mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, umujyi wa Kigali. Hanyuma washakiye hano muri Kigali, watubwira muri make ukuntu urugendo rwo kuva mu majyaruguru urabicamo gakenya wihuta, hanyuma urinda ugera i Kigali, uraza kutubwira uko ubuzima bwatangiye bw'urugendo rwawe, ukuntu wagiye urwubaka mu mishakire cyangwa se mu buzima muri rusange. Mu kuva mu majyaruguru bwa mbere navuye bitameze neza, ntahuza n'ababyeyi, ibyo nagiye mbivugaho, abantu bagiye bibona tudahuza. Ndumva naravuye mu majyaruguru mfite nk'imyaka 16, nsanga barafurere uyu nguyu musanga muri Rwamagana, we yari yaragiye imbere yanjye aho bita za Karenge. Ubwo rero maze kugerayo, ubwo ndikorasa ku ntego kugira ngo duhite tugera kuri bya bindi, kuko binashatse ko tuzabivugaho mu kindi gice. Yumvikana ko icyo gihe wari ukiri muto. Nari nkiri muto ntarashobora no gukora amafaranga, ko nagiye ngaragaza uburyo ki nagiye nkorera akazi ko mu rugo, nkorera cy'5 ku kwezi, ninanira nkorera n'ibiryo, ibyo nagiye mbigarukaho nabyo ariko ntabwo nakijijwe ngo mbishobore. Narakomeje kubera ubuzima, ndagumya ndarongotana ngera mu Mutara, njya kuragira inka mu mashyamba, nkorera 5,000 ku kwezi, nabyo birananira. Navuyeyo ngiye gufata irangamuntu. Nyuma yaho rero nza kongera gusubira mu Mutara, none sinasubira mu nka, ariko nsubirayo nawe ngo yaragezeyo, noneho turabana. Mu Mutara turongera turabana aho bita mu murenge wa Mimuri, akarere ka Nyagatare. Aho ngaho niho nigiye umubatizo, ndabatizwa mu mazi menshi, mbatirizwa mu Muvumba. Nyuma yaho rero igihe tuza kongera kuvayo, uyu nguyu yagiye gukora ubukwe, tuje mu bukwe, ubwo igihe kirangiye nza kuza nkaho ngarutse nje kuba mu mujyi gatoya. Gushakira ubuzima mu mujyi, no maze kubona ko ubuzima bw'icyaro umushahara ukora ni mutonya, nta kintu wazakugezaho, ubuzima ntabwo buri gutera imbere, batereka noneho njye muri Kigali niko bizagenda neza. Yego, ndaza njya hano Gacuriro, ngeze hano muri Gacuriro ibintu biranga. Nuko uravuga ati reka nigire mu mujyi njye gushakisha, ariko se wenyine mu buzima usanga abantu benshi dukunda kuza gushakira mu mujyi, kandi koko ni naho hashoboka gukunda ubuzima kurusha mu byaro. Urangiza uvuga ati reka njye mu mujyi njye kureberayo ubuzima. Yego, ubwo rero mpageze nabwo biranga, byanze njya kuba mu majyepfo, mu murenge wa Mugina, akarere ka Kamonyi, muri ahantu bita Jenda na Karugondo. Aho hantu wakoraga iki? Wakoraga iyihe mirimo? Nakoraga ibiraka bisanzwe, guhinga, kuvidura amatuwarete aya mabisi abantu bajyamo, narayaviduraga, ariko byose nakoreshejwe n'ubuzima, ko nabikoze kandi nta kazi katari akazi. Numvise umuntu abaza ati nta muntu wavidura tuwarete, ndabizi, ntabyo nari nzi ngo bashiramo imiti, ariko nabikoraga, nta miti nashizemo kugira ngo mbiho. Ntabwo bwari ubuzima, kwari gushakisha, nawe ntabwo wari usanzwe uzi, ntabwo babita mu experience, nta bunararibonye wari ufiteho, ntabwo ari ibintu wari warakoze mbere, ahubwo kwari kwishakisha, uravuga ati reka mbigerageze ndebe ariko biraza gukunda uko biri kose. Yego, aho ngaho rero muri ubwo buzima bwose niho cyokora nyuma yaho naje gushakira umugore, nakwita ko ari uwa mbere, nubwo tutasezeranye mu mategeko. Tutihuse cyane, uri muri ako kazi kaho ngaho n'ubundi niho waje gutangira kwinjira mu bijyanye n'urukundo nk'umusore wari wese, hari imyaka ageraho urukundo rugatangira rukaza, niho watangiye gukundanira n'umukobwa wa mbere? Niho twakundaniye mu bintu byo gukora, habayo ibintu by'imyumbati, murabizi ko Gitarama ari wabo imyumbati,
nagikunda kujya gukura imyumbati, noneho rero mpura n'umukobwa tumenyana gutyo nyine nibyo igihe kigeze turashakana ariko twishingiye. Mwakundanye igihe kingana iki? Turagira ngo twumve, kuko abantu benshi bakunda kuvuga ngo ingo zibamo ibintu byinshi, hari byinshi bishobora gutandukanya abantu, ariko hari icyo bakunda nko gutitsa wenda ngo abantu ngo barakundanye ariko ngo bakundanye igihe gitoya cyangwa se kinini, cyangwa se ntibanakundanye, niba atari igihe ya myaka iba iri mito yihitiramo umuntu aba ataragira amahitamo, urwa rukundo rugurumana ruzagatara bakora ibyo bita ngo ni pafu. Mwaramenyanye, murarambagizanya, umuryango wawe urabimenya n'uwawe urabimenya, mufata umwanya wo kwiganaho. Ubwo turashaka kuvuga kuri uwo mudamu wa mbere. Ndumva usa nkaho bize wabimenye, twakundanye ukwezi kumwe, umuryango ntabwo wabimenye, wagiye kuvuga ngo mfite umugore. Ni ukwezi kumwe twakundanye gatatu bana. Muhita mwishingira. Nuko murabana, mwabanye, ubuzima bwari bumeze gute mu bana? Cyane ko wumva ko n'imikorere. Nuko murakundana, mwakundanye igihe urumva ko mwakundanye igihe gito cyane, muri ishingira, ntabwo mwaciye mu mategeko cyangwa se ngo mujye mu rusengero. Icyo gihe wari utarakira agakiza? Icyo gihe ahubwo nari naraguye kubera ubuzima bwarandiye, byose birananira ndabiparika, tubana naraguye, ntabwo nabishyira n'uwangushije. Tumaze no kubana, imiryango ye ntabwo yabyishimiye, yagiye kumfungisha. Bakuzizaga iki icyo gihe? wafunzwe uzira iki? Bavugaga ko natwaye umukobwa wabo ari muto, bavuga ko afite imyaka 15, ariko kwari ukubeshya, kwari kugira ngo bamfungishe. Umukobwa yari afite imyaka 20. Birumvikana ko afite n'irangamuntu. Nuko rero ubwo egizegitifu umukobwa amubwira ko ntigeze mufata ku ngufu, ari wizanye iwanjye bitekerejeho. Egizegitifu aravuga ati icyo ngomba kubafasha nako bagomba gusezerana, ngomba kubasezeranya. Cyokora ntabwo twaje gusezerana kubera nyine ubuzima bwakomeje kwanga. Ariko mwabanye muri uko, urumva ko ibyo byose byabaye mukibana hari mu gihe gitonya, mwari mukibana ku kanya. Nuko ibyo bibazo byatangiye, kuko urumva niba Gitifu yaravuze ati nzabasezeranya, mwebwe mugatangira ahubwo gushwana mbere ko n'icyo gihe gisezerana ryanyu biba nta kanya mwagiranye ko gukundana kari karimo na gato. Ni ukuvuga ngo nk'uko kwezi twakundanye twarashakanye, icyo gihe bamenya ko namushatse, baza kundarira n'abayobozi baranjyana bavuga ko ari ukumfunga. Ariko tugeze imbere ya egizegitifu n'abantu babigiyemo, umukobwa avuga ati njye ntabwo yigeze mfata ku ngufu, njye nagiyeho nabitekerejeho. Ubwo egizegitifu yananzura ko tugomba gutaha, twamara gutaha nyuma yaho tukazaza kwiga akadusezeranya. Noneho rero nyuma yaho habaho kudahuza ku kintu cyo gusezerana. Ubukene buradukubita nyine, umugore yareba ubukene mfite akanga ko twanaza n'icyo gusezerana akabyara. Ntabwo uciye mu ijambo, mwari mwashakanye undi atabona yuko ubwo bushobozi bwawe n'ubusanzwe buri hasi, cyangwa ahubwo yaravuze ngo nimwe by'abasore wasanga hari byahinze ningera mu Rwanda ushobora kuzabona? Bizaba ukuntu abantu bakundana, bamara gukundana bakagendera wenda mu munyenga w'urukundo, ariko noneho wagera nk'aho umuntu ataha nyine ubuzima bwakwanga, wenda watekereza wenda n'abandi bavuganaga nabo, nabwo ntabwo njye hagati aho namenye icyabimuteraga, ariko gusa nabonaga ahanini ari ubuzima bubi yabonaga budahinduka. Gushwana gutangira ni ibimenyetso wagiye ubona bihinduka ry'umugore wawe? Ni ibiki bidasanzwe wagiye utangira kubona mu rugo? Gushwana ukuntu byatangiye, nta bantu babana mu rugo ngo babura ko bapfa. N'umunyarwanda yavuze neza aravuga ngo ntazibanya zidakomanya amahembe. Rero gushwana nta bantu babura ikintu bapfa, ahubwo ikintu cyatumye dushwana nyirizina urugo rugasenyuka ni ikintu cy'ubusambanyi cyo kunsha inyuma, ariko nyine bitewe n'imibereho mibi yabona bamuha ibyo ntafite, nyine bakaryamana. Ni naho byaturutse. Hatangiye kuza ikibazo cy'uburaya mu rugo, urabimenya, waramwifatiye cyangwa nibyo wumvise hanze bavuga ati nyamara Jean Pierre umudamu wawe guca inyuma, biba amabwire y'abantu bumvise, cyangwa nawe wari ufite gihamya ko ibyo bintu ashobora kuba bikora? Nta muntu wigeze abibwira, nta nubwo nigeze mbimenya. Ni Imana ubwayo yashatse kugira ngo mbimenye. Naje gukora akazi muri Ruhurura hano hakurya, nje gukora akazi ko muri Ruhurura, baduhemberaga iminsi 15. None mu minsi 15 ngiye nibwo namufashe anshinyuma
ariko uburyo namufashe nabwo naragiye ngezeyo mpamara iminsi nitegura kugaruka muri Kigali. ubwo noneho nza gufata umwanzuro wo kuza mu kazi, nzazi ko nagiye, noneho ngeze mu nzambo nabonye iriho nsubira mu rugo ngera mu nka saa 5 z'ijoro. nubwo namufashe kubera ko yarazi ko nagiye. Imana yabikoze. urumva yuko nawe ntabwo wari ufite gahunda yo kugaruka mu rugo, ahubwo buri Imana yashatse kugucisha muri iyo nzira kugira ngo ikugaragarize ukuri kwa nyako. kandi ibyo byose abavuga ko nshobora kuba ababiga atari ukuri bagenda biteraho ku manteri, byose ni ibintu mfite bihamya. tunagiyeyo nabaha ibimenyetso bifatika, kuko ntabwo nabyihereranye, nabyeretse umuyobozi w'umutekano, ngereka abantu twari duturanye, ndetse n'uwo mukobwa ndabibabwira. ariko kubera ko nashatse umukobwa batanshaka n'ubundi, ahubwo bo bakamugira inama y'uko n'ubundi yavayo bakamushyingira undi mugabo, kuko bavugaga ko njyewe babona ntacyo nzigera mbamarira, kuko njyewe mabukwe yarampagaze imbere hano karambwira ati weho imbwa uzapfa ntacyo wigejejeho. ntabwo umuryango wari wakwishimiye? ntabwo wigeze umwishimira. umudamu wawe se nibura ko ngira ngo iyo umuntu yafashe icyemezo cyo gushaka, ni umuntu uba umaze gukora abazi neza ko atazubakirwa n'ababyeyi biwe. we ibyo bintu ntabwo yagerageje wenda kubirengaho? urumva ko yakoze ibintu bitari byo, aguca inyuma, uranamufata. umaze kumufata yigeze agerageza gutera intambwe yo kugusaba imbabazi ngo wenda mwiyunge, akwereka ko ibyo bintu atazongera kubisubiramo, cyangwa mwaraganiriye bigenda gute? imbabazi yarazinsabye, anazinsaba hari abantu twahamagaye abaturanyi twari duturanye nabo, bansaba imbabazi, ambwira ko atazabyongera. ariko noneho nyuma yaho ndavuga nti reka mveyo muhungishe umukuko. hari twari duturanye n'umuntu w'umusore w'umukire wari ufite amasambu, afite inka, afite ibintu ari we wamusambanyaga. ndavuga nti reka mveyo mumuhungishe nzi Kabuga, ariko mbanza kuza njyenyine. noneho maje kuza ngeze Kabuga, ndavuga ntabwo nzongera kubana n'umugore unca inyuma. noneho ngezeyo rero mpita njya mu rusengero, ndavuga ntahari wenda nuko nahoze nkijijwe nkagwa nkabivamo, ashobora kuba wenda n'Imana iri kumpana, harimo n'inkoni y'Imana. ngeze mu rusengero barigisha batutabara nawe ntazababarirwa, mpita nkorera itike ndayimwoherereza ansangayo. amaze kunsangayo rero turabana, mbwira ko ibintu atazabyongera, ariko ibintu ntabwo byigeze bihagarara. ese hagati aho ngaho yuko uri hano i Kabuga, nawe yarasigaye hariya, wajya kumenya amakuru yiwe, wenda ngumenye uko nubwo wamusiganye na wa mugabo bya bintu za ngeso yaba yarazihagaritse, wagumye gukurikirana amakuru yiwe muri icyo gihe cyose cyo hagati cyashyizemo? ntayo nigeze nkurikirana, kuko njyewe naramukundaga, ninamushatse mushaka, kandi numva nshaka kubaka. numvaga njyewe uburyo namukundaga, numvaga nta wundi mugore nabona nkawe. naramukundaga. abantu nyine bagirana ibibazo, ariko dukunda kuvuga ibi gusa wenda umuntu yakoze, ariko hari ikintu cyiza umuntu agukorera ukakimukundira ukizirikana. hari ikintu namukundiraga, numvaga muze naba mpombye, cyatumaga numva nta wundi mugore nawe umeze nkawe, nubwo byanze nyine n'ubundi bikarangira mubuze. ntabwo rero nyuma ko ntabwo nigeze nyamenya igihe cyo numvaga nuko nashaka ko ansanga i Kabuga kumuhungisha uwo nguwo. tugeze rero i Kabuga, n'ubundi ubuzima bubi twakoreye amafaranga, n'ubundi ni bya biraka byo guhinga gupfundikanya, ubuzima burakomeza buranga. n'ubundi noneho mbamuzaniye mu bamushuka cyane, n'ubundi tugahora dushwana dufite ikintu. kwegera noneho abanyamujyi kuko atandukanye, noneho bari umwifuzo wenda hari aho mwari muri no mu cyaro, nabo bakire bamushakaga bagari bakenye, ariko mu mujyi ho bari bamaze kuba benshi cyane ko n'ibishuko byo mu mujyi ari byinshi. kuko hari igihe yigeze ku nka ajya kuba ku Muyumbu. aho muri Kigali mwari mumaze kugira abana bangahe? ntabwo twigeze kureba twari iby'intera igihe cyari gicemo mubanye, mwari mumaze kugirana abana? ubundi mufata nkamenya ko nshimye bwa mbere twari tubyaranye umwana umwe w'imfura, tugeze i Kabuga tubyarana undi mwana wa kabiri w'umukobwa. nyuma yaho rero aza ku nka ajya kuba ku Muyumbu. agiye ku Muyumbu, n'ubundi nta bagabo bari bamusanzeyo, yarasanze bari bamuntwaye. agezeyo umwana mu w'imfura amunsigiye, ubwo aragenda uwo ahetse. nyuma yaho aza gupfa. amaze gupfa ntiyambwira ngo njye kumushyingura, ntabyo nigeze menya, nabo ntabwo nzahashyinguye. n'imiryango ntigeze ibimenya, ari niyo ntiyabimenye.
we yagiye ngo mu mudugudu bamuhereza ku kagari bamuhereza ku murenge bamuha icyemezo kigaragaza ko nta mugabo agira, umwana mushyingura nk'utagira se. Mbimenye hashize igihe mbibwiwe n'abandi, nyine ndihangana ndabyakira kubera ko noneho nasubiye mu itorero nsenga, abantu b'abarokore bangira inama bavuga ati nubwo umugore yapfushije umwana wawe ntakubwire, wagenda ukajya kumureba ukamubaza impamvu. Ngiyeyo rero kubera n'ubundi ukuntu namukundaga, ndamubwira nti rero n'ubundi uwo wajyanye arapfuye ariko njye wanjye aracyariho, vuba dusubirane tujye kurera usigaye. Hari hasigaye umwe w'imfura wa kabiri, ubwo niwe wari ugiye. Ubwo rero agarutse n'ubundi turabana, ariko n'ubundi ubuzima burakomeza buranga buba nabi, kugeza ubwo igihe cyarageze arambwira ati rero njyewe nsazanye nawe byazambabaza kuko ubuzima bwe mbona budahinduka. Ubwo rero ariko muri icyo gihe tuza kongera kubyara undi mwana wa gatatu nanone w'umukobwa. Undi mwana wa gatatu rero twabyaranye, uyu mukuru wanjye turi kumwe, hari ahantu yakoraga akazi akajya ntumaho ngo nze musigarireho iminsi nkoze mu gihe adahari yagiye mu ivugabutumwa yaza akayimpembera. Noneho yamara kumpemba ngiye nkagenda abantu bakambwira bati ariko hari umuntu wakwinjiriye urugo. Umuntu rero bavugaga yari umugabo w'inshuti yanjye, twagendanaga, ari umuvugabutumwa, ari umuhanuzi. Ibyo nibyo nababwiye nyine tuzajya gukoraho inkuru. Abantu bakunda kuvuga ngo ndabeshya, ndashaka ngo ntabwo bishoboka ko umuntu yaba yarabikoze, ngo ndashaka ko tuzajyayo noneho ndetse tuganahura n'umugore w'umugabo nyirizina, w'uwo muhanuzi nyirizina. Ari naho nagiye ncumbika n'umugore, hose tuzahagira basangiza ubuhamya, ari naho twagiye dusengera. Yitwikiraga ijambo ry'Imana akavuga umuvandimwe Jean Pierre ntabwo ahari, ariko nibabona turi kumwe kuko bazi ko ndi umuvugabutumwa, ndi umukristo, baragira ngo n'iby'Imana twibereyemo ntabwo bari bubashe gukeka ibintu tubamo biri inyuma, ibyishimo ntabyo abantu bari kubasha kumenya. Yego, ubwo ngubwo noneho rero njyewe abimbwira nkavuga reka ni ukubeshya, nkumva ko wenda nk'iyo umwana bwarwe nkavuga ni umukozi w'Imana aje kumusengera. Noneho igihe kimwe cyo kora baza kunyireguraho ngiye, barambwira ngo yaraje ngo aje gusenya umwana, ngo ahava bwije, ngo umuturanyi umuyobozi w'isibo ngo aramufata, ngo bavuga ko ngo ari mubyara wanjye bamwatse numero ngo bampamagare, ngo bavuga ko nta numero bagira, n'umugore avuga ko nta numero zanjye agira. Ariko ibyo mbifata nk'ibi bisanzwe sinabyitaho. Noneho rero nyirizina nyuma yaho nibwo njyewe n'abatungo nsanga kuko barabana, mpita abantu n'ubundi nabyo nabyeretse abantu b'abaturanyi, mbyereka ahandi hantu twakundaga kugenda dusengera mu bintu abantu duturanye bampisha imyenda yanjye yonyine niyo natwaye. Noneho rero abantu bavugirije induru, n'ubundi aho iyo nzu umuntu aba yaduhaye ngo tuyiberemo ubuntu, bahita bayivamo basubira kuba ku muyumbo hamwe umugore yari yaragiye mbere. Ubwo urumva wa muvugabutumwa nawe isata umugore wiwe w'isezerano yaramutaye, yari umugore babyaranye abana batatu, aramuta baragendana. Ako bamaze kugendana nabo ntabwo bakomeje kubana, umugore yaragiye n'ubundi nawe ahita abyarana n'undi mugabo. Umaze gushwa uwo mugabo babyaranye nawe ntiyamwemera n'ihakana, ashaka undi mugabo wa gatatu, nanjye undi mugabo wa kane. Ubu bamaze kumushaka barananirana, nyuma yahagiye iwabo, none yashatse undi mugabo. Ubwo wari wagiye nyuma y'uko umubasha gufata imyenda yawe ukigendera, wahise werekeza he? Nahise nza mu mujyi wa Kigali, nahise nza negera mukuru wanjye. Ubwo nyine umugore umusigarana, umutana b'abana babiri arabasigarana ari kumwe n'umugabo wiwe. Icyo gihe abana nyine yarambwira ati ntabwo nabaguha, utazashaka undi mugore akanderera abana banjye ndeho. Ubwo ngubwo nyine b'abana arabajyana, amaze kubajyana n'ubundi uwo yari yabyaye ararwara amera nabi, ariko n'uw'imfura nawe yararwaye ku nawe uruhu rusa umuhondo n'umusatsi uracurama, barafu barabizi yaramubonye. Amaze noneho rero nyuma yaho aza umwana ararwara amera nabi. Nyuma yaho abonye, sinzi niba nava ngo yamenye ko ari bwari bupfe, ntabwo nashobora kuhasobanura. Nuko mu rugo bampamagaye bambwira ko umugore yagezeyo nka saa 4 z'ijoro, bambwira ko umwana ameze nabi. Saa 9 z'ijoro barongera barampamagara, nari mvanye na mukuru wanjye nina narayo tuvanye ahantu gusenga, bampamagara bambwira ko umwana wanjye apfuye. Cyo kuri icyo gihe njye na garafure yaramperekeje tujyayo
tujya gutabara twaramushyinguye. Noneho rero tumaze kumushyingura imiryango iraterana, mu bateranye n'uyu mukuru wanjye yari arimo bavuga ku kibazo cy'umwana usigaye, bavuga umugore avuga ati ndamujyana murere umugabo azajya mpindezo. Noneho rero njyewe mbona ko indezo ntayo nzigera mbona, nta bushobozi nari mfite, ndabona n'ubundi nshobora kubyemera nyuma bakamfunga. Nabonye rero nimba atemeye kumurera nta ndezo nabona namumwe mutware umwana w'imfura, nuko namutwaye nyine muzana muri Kigali. Muzana no muri Kigali, ubwo umugore nawe ahita agenda yikomereza ubuzima bwe n'aba bagabo biwe, nawe uza kwikongera kwishakira ubuzima muri Kigali. Nza kwishakira ubuzima muri Kigali. Ubwo noneho rero ubuzima mbugumamo, umwana twabanye hano mu kabuga ka Nyarutarama mu buzima bitari bworoshye. Nibwo covid nibwo yahise inagera mu Rwanda ihita inakara bimera nabi. Noneho umwana muzana yararwaye bwacya, umusatsi waracuramye, uruhari umuhondo, ameze nabi. Ariko kuba Imana yaramugiriye neza akazana umuntu, ntabwo navanye ku bw'imbaraga zanjye, ko n'ubundi ntabwo nabonaga ibyo muha. Covid yahise izaguma mu rugo iraza, njyewe nabaga ahantu, nabaga mu nzu y'umukire wirinda, ariko nta mafaranga nabonaga muri icyo gihe, bari baranyambiye ntayo mbona. Inzara irahadukubitira, tukarya dutogosa dodo twari dufitemo n'abashizemo akarima k'igikoni. Ubwo none ubundi nabona nkaho nkorera desa ntwaje nk'umuntu amazi, nkaza tugashaka nk'ubunyobwa tugashyiramo, cyangwa se tugashigisha igikoma cya kawunga na dodo tugashyiramo ifu ya kawunga tukarya, ubuzima bukisunika. Ubwo wari utangiranye ubuzima n'umwana wawe w'imfura, kuko urumva umugore we ubuzima bwa umubana wawe n'umugore bisa nkaho byarangiye mushyingura wa mwana wa kabiri wari witabye Imana. Ubwo aho niho wagiye gutangira ubundi buzima wibere kumwe n'umwana wawe w'imfura. Yego, naho ngaho byatangiriye.